amakuru yanyu amakuru sinaye kandi yabwiwe umuntu yabwiwe imana ngira bino fite nk'amane yo Je sindi kuburana nawe. Uzaza mu materaniro cyangwa uzabyiruka. Nawe amukiwe abantu yashira imana ngewe nakuriye ku mihanda ndemenyereye ntabwo abyanze. Uraza ari numuceri. Hari umuceri. Hanyuma yo kubona uri kure nanjye. Bucya nyine ubwo. Birebere iki mwajye muyoboka Imana. Ayoboka abahazi mvana indi mbere. Nyamara wakanyumvishe. Kubera ko. Kuko hazaba hari n'umuco. Kandi ntugire uwo ubibwira. Bite wakirara. Ako yubona ikoti nta kintu wibwira. Mwibwe nkuru mbe na nyabo iwacu. Tuza mukozi w'Imana. Ndavuga ko ugiye ntubona gye. Ko utangiye kunyirukana nta nakubwira ikindi. Vraiment gere pagone. Kandi mbe na pate na bubiye. Eh. Ubwo tugira ubwo twa cyangwa umve mu maso gye. Abo na abazimu bakurimo. Ako bazimu vuga naba. Kumva ari abazimu se uko buri pasteur ushinzwe. Nagutumiye mu rusengero rwanjye. Twamenya katolike. Kandi hazaba hari n'abana yubishatse ntaranake ko hazashara aho ndabonetse si ibyo gusa ikirenzeho bura amakuru amakuru ni meza ko aho cyaye aho ngaho wowe abo ngabo mba ntegereje kiraka nicariye hano eh akazi ko karane ni bisanzwe nabwirije abantu benshi ariko ndabona cyane urabifata ndabyemera nta kibazo none se ukora iki akazi ko bukarane ni ibisanzwe kwikorera imizigo y'abakene none se nagutumira ukazafata iki eh aho ngaho ndahabone ah ku cyumweru dufite amateraniro shatse wazo aha aho ngaho ndahari nta kibazo ah ku cyumweru uri tayari yego ndi tayari saa mbiri nibwo urusengero rukingura ok ubwo uzaza nyine ntuzakirizwe kuko hazaba hari amateraniro amateraniro nasoza twazacyara aho ndahaboneza ok ikirenze usi ibyo gusa hazaba Je pasteur agafungura urusengero nahageze nahageze amanyanga wakintu muceceke mabwire aha pasteur atuye karakana soreje wakantu kumuceje tukavuga mbacyati hone we cyayivuza babwiye iki se nabo yari bikureba byo byo kwa muceje kandi abiye mu tubike murye ntubire ko cyure apa se mu biro pate byose atubiye Pasiteri azakingura urusengero nje nahageze. Icyumweru tuzaba. Nanjye n'ugushye, nje n'ugushye. Ewa. Kane yano remane nje nige. Naho ku cyumweru. Kuba mane reka nje gukora ku gakete kanje mwana. Ewa. Tuzabona na bwo. Sasa sasa sasa. Eh. Hey limon parangi. Ile smoke ni. Dikara ikwa. Kabe tuzi paga ndi ta kamsa. Bari kuri sura kabisa. Kandi bizi ko ibira bibone bizaza mu cyumweru bikabona mu cyumweru nta mucuru zabuhari Mucheke mbabwire. Pasteur yatubwiye ngo kandi kumucere tukavuga. Umva cyagihone kandi kirakavuze. Ukavuga iki se? Kandi bizi ko ibira bihone bizaza ku cyumweru bikabona umucere. Nta mucere uzabuhari. Umva mbabwire. Je pasteur azafungura urusengero nahageze. Nahageze amanyanga wakintu. Mucheke mbabwire. Aha.
Pasteri atubwiye ko akantu yasoreje akantu k'umuceri tukavuga. Mba cyagiho ni we cyabivuze ubabwiye iki se? Ntabwo yari bikureba byo bintu byo kuba mu muceri. Pasteri abwiye ngo tubike uzagiye no na mugenzi wawe. Murye tubyirengagize. Hagara. Hege bihone ndabiyebeye. Kandi bizikora harazaho hari umuceri. Na muceri uzabo hari. Cyumweru nzarya maturo. Shiye mu wenzaye. Kandi bihone biziko ko ku cyumweru zizaza. Tangira uhagaze aho. Cyi baganya nari nitaye kabisa. Bari kuyinyamira kabisa. Eh, bara batema bange. Tuzaba tubana. Mane ijoro giza ma tuzabona n'ikinege. Rawness boss. Mura. Muraoneza. Amakuru. Amakuru ni meza. Ko wicaye hano? Aha ngaha ubu ngo bonegereje ibiraka byo gukora. None se ko mbona ufite amaboko. Mbona ufite amaboko yo gukorera Imana na kuno wazaza ku cyumweru ku rusengero kwa za materano. Yego wa magahunda nazahagera. Ah, saa 2 uraza mu materaniro. Ntutinde yurenzeho kubera hashya yutinzeho usanga ibyo bintu bibishya babitwaye. Ah, aho ngaho ndahabonetse. Muzafungura urusengero nahageze. Eh, ikirenzeho uko hazaba hari n'umuceri. Ah, aho ngaho ubwo ndahabonetse. Urabyemeye? Aha, ndabyemeye ibyo ngiye. Niwe umuntu utangoye. Yego cyane ndahageze aho. Wewe umukozi w'Imana nakubonyemo imbaraga. Aha. Wewe nuramutsuje. Hazasha. Urye hari n'ibyana gusa nyine ntuzanenguhe bano batipe nako bano bahungu bakozi b'Imana. Aho ngaho ndahageze vuba hanga. Wowe muzafungura urusengero mari. Sawa. Sawa sawa. Sawa nawe nubwo wangoye. Nawe ndi kubona ufite amabinga. Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Ariko rero pasitera kanambwiye ndumva ariko. Kahehese. Uya n'umuteka mutwe. Pasitera mbwiye yuko ku rusengero hazaba harimo harashya. Ntabwo uzi ibyo yambwiye ngiye ibyo byose natwe yabitubwiye. Yababwiye ngo iki? Ntibike mbabwiye. Umve papa. Ura mu pasiteri yavuze akantu kanguze ku mutima. Ku cyumweru nzaba nageze mu gitondo nzaba ndi mu cyumweru w'ipira uzaba uhari. Umva mbabwiye mu gitondo cya kare pasiteri azafungura urusengero nahageze. Ahubwo mwebwe dukore gahunda tuzajya. Ntarebe tuzajyana. Ntarebe Imana. Ese amakiri.